tumenye inyigisho za Kiliziya. Urashaka gusobanukirwa n'amahame ya Kiliziya? Waba se ugishidikanya ku nyigisho Kiliziya tugezaho? Tega amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za Kiliziya. Nitwa Padiri Senyenzi Apoloni, ndi umurezi mu seminari nkuru ya Nyumba no mu seminari nkuru ya Nyakibanda. Nigisha amahame ya Kiliziya. Ngiye kubagezaho ikiganiro ku ihame ry'Imana imwe mu butatu butagatifu. Ubutatu butagatifu ni ihame rikuru cyane. Imana ni imwe mu butatu butagatifu bwa Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mutagatifu Thomas wa Aquin yanditse igitabo yise Somme Théologique, gitangirwa n'inyigisho ku Mana imwe n'indi ku Mana nyabutatu. Kamere Mana ni imwe, bene yo ni batatu: Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ihame ry'ubutatu butagatifu ryisanzurira mu ihame ry'umukiro wacu. Ntibikwiye gutandukanya inyigisho ku butatu butagatifu n'inyigisho yerekeye Imana imwe n'izindi nyigisho za teolojiya ndetse n'ubuzima bwose bwa gikirisitu. Ihame ry'ubutatu butagatifu ryakeneye iserurwa Imana yagiriye mu mateka yo gucungurwa kwa bene muntu. Amateka ya Isirayeli ari mu mateka rusange y'inyoko muntu. Ubukristu ni ingeri n'iherezo by'amateka yo gucungurwa. Ubutatu butagatifu ni ihame shingiro ry'ubukristu. Amateka y'ubukristu atanga uruhare ku mukiro. Amahame y'ubukristu atanga uruhare ku mukiro. Ubutatu butagatifu ni ihame ry'umukiro. Mu kuzuza umukiro wacu, Imana yamenyekanishije ihame ry'ubutatu butagatifu. Muri Yezu Kristu twashoboye kumenya imiterere y'Imana ubwayo. Umuhanga muri teolojiya witwa Karilirana yemeje ko ubutatu bw'amateka yo gucungurwa ari bwo butatu nyirizina muri kamere yabwo. Mu mateka, Imana Data ni rurema, Mwana ni umucunguzi w'abantu, naho Roho Mutagatifu ni udutagatifuza. Imana Data yafashe iya mbere mu kurema, niyo yohereje Mwana. Imana Data na Mwana bohereje Roho Mutagatifu ku munsi wa Pentekoste. Ibikorerwa ahatari mu Mana ni rusange ku bapersona batatu: Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ariko mu mateka yo gucungurwa haba isano yihariye n'umwe mu bapersona ijyana n'igikorwa iki n'iki. Ihame ridaherahezwa rigizwe n'ihame ry'ineza duhabwa n'iry'Imana ubwayo. Inyigisho ku butatu tuyikesha ibyo tugezwaho na Yezu na Roho we mu mateka yo gucungurwa n'ay'ineza.
isezerano rya kera ritegura irishya. Isezerano rishya ryuzuza irya kera. N'isezerano rishya Imana yatwigaragarije byimazeyo igamije umukiro wacu. Isezerano rya kera ntirimenyekanisha Imana ku buryo budasubirwaho, ndetse n'isezerano rishya ritumenyesha Imana binyuze nko mu ndorerwamo ku buryo butanonosoye bw'igicagati. Byo Pawulo mutagatifu arabihamya mu ibaruwa ya mbere yandikiye Abanyakorinti umutwe wa 13 umurongo wa 12. Imana ya Isirayeli yimenyekanisha nka jyewe nyirimpagarike na nyiringiro, nyirubuzima, muntu abereye nk'agashusho gato. Mu isezerano rya kera Imana ni nk'umuperisona, usanga yerekezwa ku mahanga yose, ahandi hakavugwa uburyo izaba mu mitima y'abayoboke bayo. Imana isumba byose kandi iri hafi y'ibiremwa byayo. Isirayeli iyoboka Imana nzima nyirimpagarike. Abayisiraheli bamenye uburyo Imana ikoresha ngo ibasange. Imana ikoresha marayika wayo, ikoresha ijambo ryayo, ikoresha ubuhanga bwayo, igakoresha roho wayo. Ubu buryo ntibuzamurwa ngo bumere nk'umuntu. Ibivugwa ku ijambo, ku buhanga no kuri roho w'Imana bijya gusa. Gutinya kubigereranya n'umuntu bifite agaciro mu iserurirwa riganisha ku iyobera ry'ubutatu butagatifu mu isezerano rishya. Nabivuze, isezerano rya kera ritegura iserurwa ry'ubutatu butagatifu mu isezerano rishya. Ijambo ry'Imana rigize Bibiliya ntagatifu ryose ni ingirakamaro mu byerekeye ubumenyi dufite cyangwa tugira ku Mana. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu iratwimenyesha kandi iratwiha. Tugomba kuyimenya maze tukirinda ubuyobe. Tugomba kumenya ugushaka kwayo. Imana ishaka umukiro w'abantu bose, ishaka ko abantu bose bakira kandi bakamenya ukuri. Imana ishaka ko tubaho mu buvandimwe, ishaka ko tubaho mu rukundo. Tugomba gushimira Imana. Imana iduha ibintu yaremye ko tubigenge, tubitegeke, tubibyaze umusaruro. Tugomba gusangira mu rukundo no mu butabera. Imana iduha ingabire, iduha ineza yayo, itugirira neza. Igitangaje nayo ubwayo iratwiha maze igatura mu mitima yacu. Aha twatekereza nk'amasakaramentu 3 yibanze: batisimo. Iyo tubatijwe ku bw'amazi na Roho Mutagatifu, Roho Mutagatifu atura mu mitima yacu. Ugukomezwa kuduha Roho Mutagatifu ku buryo bwuzuye n'ingabire z'indwi. Ukarisitiya iduha Yezu Kristo ubwe. Hari ikintu cy'ingenzi tugomba kumenya.
isezerano rya kera ritegura isezerano rishya, irishya rikuzuza isezerano rya kera. Mu by'ukuri ihame ry'ubutatu butagatifu twarimenyeshejwe n'amaza ya Yezu Kristo. Yezu Kristo niwe rufunguzo rw'ihame ry'Imana imwe mu butatu butagatifu. Uko amavanjiri atondetse, igice cya mbere ni ubwana bwa Yezu, hagakurikiraho ubutumwa bwa Yezu ku mugaragaro. Muri iki gice cy'ubutumwa bwa Yezu, Yezu ni umwana w'Imana usendereye Roho Mutagatifu. Umuntu yareba Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 3 umurongo wa 34. Imana Data iha Mwana Roho Mutagatifu itamugerera. Igice cya gatatu cy'uko Ivanjiri iteye, cyane cyane ndahera kuri ya mavanjiri atatu ya mbere ya Matayo, ya Mariko n'iya Luka. Icyo gice cya gatatu ni iyobera rya Pasika, urupfu n'izuka bya Kristo cyane cyane. Nyuma batubwira ikuzwa rya Yezu Kristo. Ngiye kwibanda ku iyobera rya Pasika, kuko burya iyobera rya Pasika niyo ndunduro y'ibyo Imana yashatse kuduhishurira, kandi ni mw'iryo yobera Imana Data na Mwana batwihera. Urupfu n'izuka bya Yezu Kristo nibyo dukesha urumuri ku mahame yose Kiliziya yigisha, ndetse umuntu ntabwo yaba yibeshye yavuze ko iyobera ry'izuka ry'urupfu n'izuka bya Yezu Kristo ari byo dukesha urumuri ku mayobera yose Kiliziya yigisha. Yezu yapfuye akora ugushaka kw'Imana se, aharanira guhesha Imana se ikuzo, aharanira kandi gukiza abantu. Umuntu yareba ibaruwa Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyafilipi umutwe wa 2 guhera ku murongo wa 6 kugeza ku wa 11. Yezu yakunze Imana se, aramwumvira, amuhesha ikuzo. Imana Data ikoresheje ububasha bwa Roho Mutagatifu yazuye Yezu mu bapfuye, maze imukuza imwicaza iburyo bwayo mu ijuru. Mu butumwa bwe Yezu yamenyesheje abantu ingoma y'Imana se, yashishikarije abantu guhinduka maze bakemera inkuru nziza. Tubisoma mu Ivanjiri ya Mariko umutwe wa 1 umurongo wa 15. Yezu ni umwana w'Imana, ni ijambo wahozeho iteka, wabanaga n'Imana akaba Imana, ari nawe waremeshejwe ibintu byose. Ahangaha twareba Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 1 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 4. Jambo yigize umuntu, yoherejwe n'Imana se, abyarwa n'isugi Mariya, kandi yasamwe ku bubasha bwa Roho Mutagatifu. Ivanjiri yanditswe na Luka umutwe wa 1 umurongo wa 35. Ijaya bere jugu
Yezu yigishije abantu ibyerekeye ingoma y'Imana, ingoma irangwa n'amahoro, irangwa n'ukuri, ingoma y'ubugingo, ingoma y'ineza, ingoma y'urukundo, ingoma y'ubutagatifu n'ubutabera. Nta muntu n'umwe wigeze abona Imana. Umwana w'ikinege uba muri se niwe wayimenyekanishije. Evangelio Yohani umutwe wa 1 umurongo wa 18. Igihe Yezu abatirijwe mu ruzi rwa Yorodani, abatizwa na Yohani Batista, batubwira ibintu byabaye. Roho Mutagatifu yamumanukiyeho mu ishusho ry'inuma maze amugumaho. Ibyo bikuzuza ubuhanuzi dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, aho avuga ati umumero uzashibuka ku gishyitsi cya Yese, umwuka uhoraho uzamutwikira umugumeho, agenura roho ugaba ingabire ndwi. Ni mu mutwe wa 11 w'igitabo cy'umuhanuzi Izayi ku murongo wa 2. Batubwira ko ijwi ry'Imana Data ryavuze riti uyu ni umwana wanjye nkunda unyizihira. Mu kwihindura ukundi nanone igihu cyaraje gitwikira Yezu. Igihu mu ruhererekane rwa Bibiliya kigenura Roho Mutagatifu. Ijwi ngo rituruka mu gihu riravuga riti uyu ni umwana wanjye nkunda nimumwumve. Ngo rero ni Imana Data igaragaza Yezu Kristu nk'umuhanuzi mukuru, ari nawe Musa yari yarahanuye mu gitabo cy'ivugurura mategeko mu mutwe wa 18 umurongo wa 15. Yezu Kristo amaze kuzuka, iyi batisimu no kwihindura ukundi, abakristo bamenye ko byagenuraga ubutatu butagatifu. Azezera ku bigishwa ku wa 4 mutagatifu, Yezu yasezeranije abe umuhoza Roho Mutagatifu ukomoka ku Mana Data, akaba Roho nyir'ukuri. Yezu amaze kuzuka yahaye Roho Mutagatifu abigishwa be. Tubisoma mu Evangelio yanditswe na Yohani umutwe wa 20 kuva ku murongo wa 22 kugera ku wa 23. Aha cyane ni hahandi yabwiraga ati nimwakire Roho Mutagatifu, abo muzakiza ibyaha bazabikizwa. Evangelio yanditswe na Luka itubwira uko Yezu yasezeranije abantu Roho Mutagatifu uzatuma bamubera abahamya. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa nacyo cyanditswe na Luka kitubwira amazi ya Roho Mutagatifu ku munsi wa Pentekosti. Umunsi wa Pentekosti bivuga umunsi wa 50 nyuma ya Pasika y'izuka rya Kristo. Pentekosti rero ni indunduro y'iyobera rya Pasika, ndetse nayo iri mu iyobera rya Pasika, kuko Yezu yemeye urupfu kugira ngo Kiliziya ishobore kuvuka. Kiliziya kandi bishwaho na Roho Mutagatifu. Pentekosti ni n'indunduro y'inkuru nziza tuzanirwa na Yezu Kristo. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu yimenyesha abantu kandi kabiha. Ahangaha twasubiyemo kuko ari ahantu hakomeye kugira ngo ibaturemo, bayibere ingoro nzima, bagira ubuzima bwayo, maze bazabane nayo iteka mu ikuzo ry'ijuru. Twazirikana rero agaciro ka batisimu, ako gukomezwa n'ak'igitambo cy'Ukaristiya. Aha nakwibutsa ko amasakramentu yose ya Kiliziya ashinze imizi mu iyobera rya Pasika, iyobera ry'urupfu n'izuka bya Yezu Kristo. Simbirambura cyane, ariko nakwibutsa
ko batisimu ari ugushushanywa na Kristo wapfuye akazuka. Ugukomezwa ni sakramento riduha Roho Mutagatifu. Ntabwo Roho Mutagatifu yari kutuzamo Yezu atabanze gupfa ngo azuke akuzwe ahabwe ikuzo. Ukaristiya, igitambo cy'Ukaristiya ni urwibutso rw'urupfu n'izuka bya Kristo. Izo zari ingero. Amasakramento yose ya Kiliziya yashinze imizi mu iyobera rya Pasika. Tubatizwa mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Umuntu yareba Ivanjiri yanditswe na Matayo umutwe wa 28 ku murongo wa 19. Ni rya tegeko Yezu yahaye abigishwa be riri muri wa murimo w'inyabutatu wa Kiliziya. Yezu yaravuze ati nimugende mwigisha amahanga yose, umurimo wo kwigisha. Mubabatize mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Kubatiza bihagarariye umurimo wo gutagatifuza. Kiliziya itagatifuza abantu ikoresha amasakramento n'isengesho. Umurimo wo kuyobora mubatoze gukurikiza ibyo nabategetse byose. Yezu arabasezeranya abigishwa be ati dore kandi ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza igihe isi izashirira. Nguko uko Ivanjiri yanditswe na Matayo irangira. Harimo uwo murimo, harimo ubwo butumwa bwo kubatiza mu izina ry'Imana Data na Mwana na Mutagatifu. Izina rero ni rimwe, bene ryo ni batatu: Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Muri teolojiya duhamya ko iryo zina rivuga Imana. Imana Data ni Imana, Roho Mutagatifu ni Imana, Yezu Kristo ni Imana. Abapersona batatu bafite kamere Imana imwe ibahuza. Iryo zina rero riganisha kuri kamere Imana. Abanditsi bose bo mu Isezerano Rishya bibanda ku iyobera rya Pasika tumenyeramo kandi duherwa mu Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ababatijwe n'abana bishingiwe kibyeyi n'Imana Data. Ni ingingo nzima za Kristo wapfuye akazuka muri Kiliziya ye. Ni ingoro ya Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu atuye muri Kiliziya, ni Roho wa Kiliziya. Yezu Kristo yatumenyesheje urukundo Imana Data idukunda. Urukundo rw'Imana rwabuganijwe mu mitima yacu, ruhazanywe na Roho Mutagatifu twahawe. Ibi ni Pawulo intumwa ubihamya mu ibaruwa yandikiye Abanyaroma umutwe wa 5 umurongo wa 5. Amasengesho ya Kiliziya n'amasakramento atugezaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu dusanga mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ntabwo ari Bibiliya gusa, ni Bibiliya ntagatifu
n'ijambo dusanga mu ruhererekane rwa kiliziya. Ubutatu butagatifu rya hame cyangwa iyobera ry'Imana imwe Data na Mwana n'Umutagatifu, twibutse kamere Imana ko ari imwe rukumbi, ariko bene yo ni batatu, Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ubutatu butagatifu si ihame ryo kutumena umutwe tujya impaka, ahubwo ni ihame ryerekeye umukiro wacu. Ihame ry'ubutatu butagatifu twabivuze ryateguwe mu isezerano rya kera, ryaseruwe burundu mu isezerano rishya, ryamurikiye ubuzima bwa kiliziya, hatangwa batisimu, hahimbazwa Eucharistia mu ndirimbo za kiliziya. Ni ihame ryacengewe n'abakurambere ba kiliziya, turaza kubagarukaho gato. Ni ihame ryahuye n'ubuyobe, abigishaga inyigisho z'ubuyobe. Ni ihame kandi ryafutuwe n'abashumba ba kiliziya. Ni ihame ryigishwa n'abahanga ba kiliziya. Ubutatu butagatifu ni ihame ryemerwa n'abatagatifu. Ihame ry'ubutatu butagatifu ribeshaho abakristu bose, abagatolika, aborthodoxi n'abaprotestani. Kandi twese abakristu, abagatolika, aborthodoxi, abaprotestani duhurira kuri iri hame ry'Imana imwe Data nta Mwana na Roho Mutagatifu. Ni naryo nyine tubatizwa mu izina ry'Imana imwe Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Abakurambere ba kiliziya n'abahanga ba kiliziya bize kandi basuzuma iyobera ry'ubutatu butagatifu. Usanga barahereye kuri rya tegeko yahaye abigishwa bamaze kuzuka, ati nimugende mubabatize mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Muri abo bakurambere twavuga nka Kirimenti wa mbere wa Roma, mu nyigisho haga abakirisitu iryo hame ry'ubutatu butagatifu turarihasanga. Ni ukuvuga tuhasanga abapersona Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mutagatifu Inyasi wa Antiyokiya hari amabaruwa yagejeje kuri za kiliziya, amabaruwa 7. Muri ayo mabaruwa avuga ihame ry'ubutatu butagatifu. No kuvuga ko mu nyandiko ze dusangamo nanone ba persona batatu, Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mutagatifu Yustine wapfuye aho Imana mu mwaka w'165, nawe yanditse inyandiko zirengera ubukirisitu, avuga rero ihame ry'ubutatu butagatifu. Mutagatifu Irenewo yahanganye n'ubuyobe bwinshi cyane, avuga rero nawe ihame ry'Imana imwe Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mutagatifu Irere cyangwa Irario wahitwa Poitiers mu Bufaransa yanditse igitabo akita De Trinitate, ni ukuvuga ibyerekeye ubutatu butagatifu. Hari undi muntu witwa Theophile wa Antiochia wavuga ubutatu buteye ukwabwo, ariko abapersona babiri nibo dusangamwe Data na Mwana. Mu mwanya wa gatatu yavuga ngo ubuhanga, akaba rero ubutatu bwe nyine budahura n'ubutatu kiliziya yigisha, ariko bari bagishakisha, kiliziya yari itaravuga ngo yemeze iby'ukuri. Hari n'undi witwa Athenagoras, nawe yanditse avuga neza ubutatu butagatifu. Yewe washakana avuga ko ari wa mbere uvuga neza ubutatu butagatifu, nanone ariko si ukumugereranya na Yezu Kristo. Kandi twabimenya
Yezu Kristo ntabwo icyari kimuhangayitse kwari ukwigisha ubutatu butagatifu. Nkuko umwarimu ajya mu ishuri, Yezu yaduhaye ibyangombwa byose byerekeye data, bimwerekeye ubwe, avuga ati ndi umwana naroherejwe, ndi intumwa, atubwira ko azatwohereza Roho Mutagatifu ukomoka kuri se, Roho nyir'ukuri. Hari umuhanga witwa Tertullian, hari igice cy'ubuzima bwe yabaye muri Kiliziya Gatolika, ari umuntu w'umuhanga cyane urengera Kiliziya, urengera inyigisho za Kiliziya. Nawe yavuze ubutatu butagatifu, yavugaga Ikilatini, ariko yaje kurangiza ubuzima bwe agiye mu buyobe. Nicyo gituma Kiliziya itamwita umukurambere wa Kiliziya, ariko ni umuhanga w'igihe kimwe n'abakurambere. Hari n'undi witwa Novatian, nawe yanditse igitabo De Trinitate, ni ukuvuga ku butatu butagatifu. Uyu nawe yaje kwitandukanya na Kiliziya. Hari uwitwa Origene. Origene ni umuntu wanditse ibitabo byinshi w'umuhanga, ariko nawe ntabwo Kiliziya imubara nk'umukurambere wa Kiliziya, ntabwo yujuje ibisabwa byose. Nawe ariko yanditse ku butatu butagatifu, nubwo iyo bisesenguye yaragishakisha nta mvugo iboneye yari afite yo kuvuga neza ihame ry'ubutatu butagatifu. Avuga asa n'uyobowe na filozofiya y'Abagereki, akavuga ko Imana ari nkuru cyane, noneho umwana na Roho Mutagatifu bakaba baca bugufi, cyo bita subordinationisme. Hari na Kilimenti wa Alexandria, kwiri hame hari icyo yarivuzeho ry'ubutatu butagatifu. Hari Mutagatifu Atanazi wa Alexandria, inavuga ubutatu butagatifu, ariko yabuze imvugo inoze. Hari aho yitiranya amagambo abiri y'Ikigereki, hypostasis, twavuga nyirimpagarike, ni nk'umupersona, na uziya bikavuga kamere, bari bakibyitiranya. Giye kugera ku bahanga batatu bo muri Kapadosiya, hari witwa Bazili mukuru, hari Gerigora w'Inaziyanse na Gerigora wahitwa Nisi. Aba bagabo, aba bahanga ba Kiliziya n'abatagatifu nibo batanze umusanzu ukomeye cyane mu bijyanye n'imvugo. Nibo batandukanije hypostasis na uziya. Hypostasis navuze ko ari umupersona nyirimpagarike, uziya ni kamere. Ko rero baduhaye umusanzu ukomeye, tumenya ko kamere Mana ari imwe, bene yo bakaba batatu, hypostasis mu Kigereki, haribo Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Hari ikirangirira Agostine yanditse igitabo De Trinitate, kirimo ibice byinshi, ashakisha ukuntu yatugezaho ibijyanye n'Imana imwe, Data na Mwana na Mutagatifu. Agostine ahamya ko Imana Data ari ukunda, mukunda, urangwa n'urukundo. Mukunda akunda mwana rero yaba mukundwa, kandi mwana ari we mukundwa nawe agakunda Imana se. Urukundo rubahuza ni Roho Mutagatifu, undi mupersona. Ubwo butatu butagatifu tuzanirwa na Agostine. Thomas wa Aquine nawe niwe nanatangiriyeho, avuga Imana imwe, ndetse akabivuga mu nyigisho irambuye cyane, akavuga n'Imana Data na Mwana. Hari n'abampagarariye, hari n'abandi benshi haje na nyuma yaba, harimo nk'uwabaye Papa Joseph Ratzinger, yanditse igitabo rwose kidufasha cyane kumva iyobera ry'ubutatu butagatifu. Tuvuze nka Papa Yohani Paulo wa kabiri, hari ibintu yanditse ku Mana Data, ibindi byandika ku Mana Mwana, ibindi byandika ku Mana Roho Mutagatifu, cyo bita trilogy. Ni umuntu nawe watanze umusanzu ukomeye cyane mu kumenya Imana imwe, Data na Mwana Mutagatifu.
hari ubuyobe, hari abavanga Imana data ni nkuru cyane, noneho bigatuma abandi bapersona babashyira mu rwego rutoya ruciriritse. Abo ngabo Kiliziya yarabarwanije. Kiliziya yarwanije ubuyobe. Hari ubuyobe bw'umugabo witwa Arius warwanyaga ubumana bwa mwana, akavuga ko umwana ari ikiremwa. Aho rero nagira ngo ngere kuri ya ndangakwemera yacu, yarabyawe ntiyaremwe, yasangiye kamere na se n'ibyo byose bikesha kubaho. Hari abarwanije rero umutagatifu mu witwa Macedonius, yarwanije ubumana bwari umutagatifu, akemeza ko umutagatifu ari ikiremwa. Babahanga babaziri Grigori na ba Grigori bombi, Uwinazianse n'Uwinise, baratanze wa musanzu cyane cyane abarengera umutagatifu. Hari inama nkuru za Kiliziya ya Niseya ya mbere yabaye muri 325 yarwanije ubuyobe bwa Arius, ndetse tuhita tubona indangakwemera. Iyo ndangakwemera ntabwo yari yuzuye, kuko barangirije aho bavuga ngo twemera na Roho Mutagatifu, barekeraho. Niho havutse rero ibibazo. Noneho konsili ya Constantinople ya mbere yabaye muri 381 irwanya ubuyobe bwa Macedonius n'abandi bose bita abanzi ba Roho Mutagatifu, les pneumatomaques, bavuga ko ari ikiremwa. Ubwo rero noneho tubona igice cya gatatu cy'indangakwemera kivuga Roho Mutagatifu. Nemera no Roho Mutagatifu, Nyagasani utanga ubugingo, uturuka ku Mana Data na Mwana, arasengwa arasingizwa hamwe n'Imana Data na Mwana. Niwe yabwirije abahanuzi ibyo bavuze. Ibyo rero mu yandi magambo byerekana ubumana bwa Roho Mutagatifu. Indangakwemera ntabwo tubonye igihe cyo kwisesengura cyane, abantu bazabigarukaho bitonze, ariko n'ibitabo twakwifashisha n'ibindi bidufasha kumenya ubutatu butagatifu. Icya mbere ni Bibiliya ntagatifu, cyane cyane Isezerano Rishya. Icya kabiri ni Gatigisimu ya Kiliziya Gatolika yasohotse mu 1992. Ibindi bitabo bidufasha kumenya ubutatu butagatifu ni inama nkuru ya Vatikani ya kabiri yabaye guhera mu 1962 kugeza mu 1965, cyane cyane mu gitabo Lumen Gentium, igitabo nyemezamahame, n'ikindi nyemezamahame Dei Verbum. Umuntu ashatse yakongeraho n'ikindi gitabo nyemezamahame kandi pratique, ni ukuvuga kireba cyane cyane ingiro muri liturgia, Sacrosanctum Concilium. Hari n'igitabo cy'umukirisitu duhorana, harimo na misa ntagatifu. Muri misa ntagatifu buriya tuhamenyera ikimenyetso cy'umusaraba, Gloria, y'indangakwemera, guhamagara Roho Mutagatifu ku maturo ngo ahinduke umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo, kumuhamagarira ku bakirisitu ngo bunge ubumwe, hamwe duha Imana icyubahiro, tukavuga ubutatu butagatifu n'umugisha usoza. Hari miseri rero ya Roma, cya gitabo cya misa. Hari n'indirimbo zemewe na Kiliziya, hari n'ishapure. Nta wabivuga byose ngo abive inyuma. Mu by'ukuri hakenerwa ibiganiro byinshi, ariko ibyo dushoboye kuvuga ku Mana imwe Data na Mwana n'Roho Mutagatifu, icy'ingenzi ni ukumenya rwose kandi tukemera ko Imana itwimenyekanisha kandi ikatwiha. Niba Roho Mutagatifu Imana dutuyemo niwe rukundo ruhuza Imana Data na Mwana, ni ukuvuga ko ubutatu butagatifu butaturi kure buturi hafi. Muri make cyo narangirizaho, ubutatu butagatifu si ihame ryo kujyaho impaka ngo ritumene umutwe, ni ihame ry'umukiro wacu. Mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Mwari kumwe na Padiri Sengenza Poloni, umwarimu w'amahame ya Kiliziya mu seminari nkuru ya Nyakibanda, umwarimu n'umuyobozi wa seminari nkuru ya Nyumba, ni seminari propedotique iri mu cyiciro nk'icya seminari nkuru ya Rutongo.
tumenye inyigisho za kiliziya. Urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya? waba se ugishidikanya ku nyigisho kiliziya itugezaho? Tega amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za kiliziya.